Aha ni mu karere ka Muhanga mu murenge wa Nyamabuye niho umunyamakuru BTN TV yerekeje ku nkuru y'incamugongo yumvikanye kuri hoteli ya St Andre Kabgayi y'umusore uri mu kigero cy'imyaka 23 wasanzwe muri piscine y'iyi hoteli yapfuye. Uyu nkundi neza Pierre ubusanzwe avuka mu karere ka Ruhango mu murenge wa Byimana ariko ngakaba yaracumbitse mu karere ka Muhanga ngo yaje kuva mu rugajyanye n'abagenzi bagiye kwizihiza isabukuru y'amavuko ya mugenzi we nyuma ngo baje kujya koga muri piscine y'iyi hoteli ya St Andre Kabgayi abo boganaga baza gutaha nyamara ngahagana saa mbiri za mu gitondo baza kubona umurambo wa nkundi neza Pierre ukiri muri piscine. Nyina wa nyakwigendera Mukarugambwa Elizabeth agana na BTN TV avuga yuko ngo kugezana n'ubu urupfu rw'umwana we rukiri kumubera urujijo ndetse akaba yibaza nimba umwana watanizwe wa mutima umazi. Anavuga ko kandi ngo bitumvikana kuba piscine ifite umuntu ushinzwe kuyireberera aho umwana we ashaka kuba yagwa mu mazi akarohama kandi piscine isanzwe ifite umuntu uyireberera. Aba rero nagize ikibazo bampamagaye banumbuye ko umwana wanjye bambwira ko yapfiriye I Kabgayi mu kigo cy'abapadiri ariho piscine yari iri ariko ubwo naje mpageze nsanga umurambo bawuhakuye bawusuye ugeze hanze n'imodoka naho hantu yaguye ntabwo bahanyitse. Ubwo barambwira ngo nitugende kwa muganga tujye kwa muganga dukoresha ibishoboka byose ubwo baduciye amafaranga ageze mu 100,000 birenga kandi uyu mafaranga nta bushobozi mfite bwo kuyatanga ariko ibyo ntabwo ari byo bijya mbere. Ikijya mbere ni ukumenya ibyo uko umwana wanjye yapfuye nkamenya n'urwo yapfuyemo. Kuba umuntu yaguye muri piscine kandi hari abashinzwe iyo piscine ngira ngo hari ababa bayiyobora none nkaba na n'isaha sindamenya uburyo umwana wanjye yapfuye sindamenya niba yanizwe cyangwa se yaba ariwe yagiye mu mazi. Bamwe mu baturage ndetse n'abafitanye isano na nyakwigendera bavuga yuko ngo bitumvikana kubona umurambo urara mu mazi maze ukaza kugaragara ahagana saa mbiri za mu gitondo ukiri muri piscine ya St Andre Kabgayi. Bakavuga yuko ngo bishoboka ko habayemo uburangare bwa bamwe mu bakozi bakora muri iyi hoteli bakaboneraho gusaba inzego zitandukanye ngo kuba zakinjira muri iki kibazo maze ngo hakamenyekana icyaba cyahitanye nyakwigendera. Biragoye cyane njyewe byirananshanze sinibaza ukuntu umuntu yaba yajyanye na mugenzi we mu koga muri piscine kandi iyo piscine ifite uburinzi kandi yego ni gute umuntu ashobora kugwa muri piscine ntibahite batabaza kugira ngo bakurikirane amakuru barebe ikintu umuntu azize bakamwica none ni gute abantu baba bari kumwe hagataha babiri cyangwa batatu kandi bari bane umwe agasigara yapfuye icyo ni ikibazo ni iki rero dutuma njye icyo mbatumye ni ugukorera ubuvugizi uyu mudamu ndetse bakinjira mu kibazo cye bagakurikirana kugira ngo bamenye nyirizina ikintu cyateye urupfu rw'uwo mwana. Acu ni uko tudasobanukiwe neza urupfu rw'uko rwagenze ni amayobera urebye ni amayobera ntabwo bisobanutse kumva ngo umuntu yagiye muri piscine ari kumwe n'abandi bantu bo baratashye wasigayemo mu gitondo bakavuga ngo baje kumureba bamuzaniye telefone ngo yari yayibahaye ngo bayicyure ngo warahasigara ni amayobera nibyo byatuyobeye kandi noneho akarara mu mazi paka mu gitondo saa mbiri niho bamenye urupfu rwe. Nyina wa nyakwigendera Mukarugambwa Elizabeth avuga yuko ngo kugezana n'ubu agihangayikishijwe n'uburyo aza gushyingura mu muhungu we bitewe n'uko ngo umurambo wese ujyanwa muri moruge mu bitaro bya Kabgayi ariko ngo bakamubwira yuko ngo hari amafaranga aza kubanza gutanga kugira ngo ngahabwe umurambo ajya kuwushyingura ariko uyu mubyeyi akagaragaza ko nta bushobozi afite yengo no kubona amafaranga y'isanduku ngo bishobora kuza kumugora agasaba yuko ngo iyi hoteli ya St Andre Kabgayi yagakwiye ngo kuba yamufasha mu gushyingura umuhungu we. Amafaranga yose nta bushobozi na buke mfite bwo kuyatanga ubwo ari isanduku ntayo nabasha kubona ari n'uburyo yashingurwa n'irimbi naryo ni ukurigura naryo sinabasha kuyabonayo yose kuko ndi umukene n'abaturage duturanye barabizi.
Umunyamakuru BTN TV yageze muri hotel ya St Andre Kabgayi ashaka kugira kuri piscine yaguyemo umurambo wa Nkundi Neza Pierre ndetse nganavuga n'umuyobozi w'iyi hotel aza guhabwa nimero y'umuyobozi w'iyi hotel ariko kugeza amagingo twagerageje kumuhamagara n'ubu ntagara twitaba tubabaze nimba ari cyo barinda gufasha uyu muryango ku ruhande rw'ubuyobozi bwa karere ka Muhanga yemere BTN TV ku murambo wa nyakwigendera wasanzwe muri piscine ya St Andre Kabgayi ariko bakavuga yuko ngo urwego rw'ubugenza cyarwibu rukomeje gukorera iperereza ibi tukaba twabitangarije n'umuyobozi w'akarere ka Muhanga ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Mugabo Gilbert ku murongo wa telefone akoze umurambo wa mu mazi wajyanywe ku bitaro kugira ngo gusuzuma hanyuma nari gukora iperereza nyine ku cyateje urupfu. Hari amakuru umunyamakuru BTN TV akiri gutohoza avuga yuko ngo bamwe mu bakozi b'iyi hoteli bamaze gutabwa muri yombi n'urwego rw'ubugenza cya Ribu ariko so bwa mbere humvikanye abantu bagwa muri piscine ndetse bakahaburira ubuzima nyina wa nyakwigendera kuri ubu avuga yuko ngo bitumvikana kumva umwana we yaguye muri piscine maze umurambo ukarara mu mazi ukaza kugaragara saa mbiri za mu gitondo. Iyi ni BTN TV ngendi Mahoro Samsoni ahanini kuri hoteli ya St Andre Kabgayi ku nkuru umusore wasanzwe muri piscine ne yapfuye ahani mu murenge wa Nyamabuye ni mu karere ka Muhanga ndi mu ntara y'Amajyepfo. Ubu ni nange ngenda ncengera gutya nk'inzoka ngenda ncengera nk'inzoka ubu naba ngenda mu kizima ukavuga ubusa namenye ndi bukandagirike. Ni bamwe mu batuye mu kagari Karemera gaherereye mu murenge wa Rugarama bavuga ko imyaka igera ku 10 ishize imiyoboro y'amashanyarazi banyura hejuru yemwe ngamapota amwe namwe ashinze no mu mirima yabo ariko bo ngo bakaba bakomeje kwibera mu icuraburindi ibi babifata nk'imbogamizi zitandukanye bitewe n'uko ngo hari imirimo imwe n'imwe batabasha kuba bakora ibi ngo bigatuma iterambere ryabo ritavaho biri ndetse bamwe ibi bakabifata nko kuba barirengagijwe. Tumeze nkaho turi mu icuraburindi batunyuzeho bagira ngo ntibatuze mutwibazaho iki twe ntago turi abantu tugenda nk'inyamaswa bera ikibazo cy'umuriro ntitugira umuriro twarashobewe nsinga mu mirima yacu zarayizengurutse ariko iwacu nta nubwo abigeze bahashyira n'ipoto mwaraturangaranye kuko ngira ngo mubona yuko tutigeze tuvuka nk'izindi ntinge. Biratubabaza cyane kubona tudacanirwa nta muriro dufite insinga imirima yacu barayi ariho zishinze amapoto muruka utunyura hejuru nta muriro dufite ni ikibazo dufite rwose. Dufite ikibazo gikomeye cyo kutabona umuriro nkanjye w'umujyanama w'ubuzima iyo umurwayi aje kumuvura nijoro ntago mbasha kubireba kuko nta rumuri dufite kandi ikindi imigozi y'amapoto ibicaho hejuru yacu kandi amapoto ashinze mu mirima yacu ubwo rero ni ikibazo dufite bitewe n'imbogamizi babona zitandukanye baterwa no kuba nta muriro niho bahera basaba inzego zitandukanye zibishinzwe by'umwihariko kuba bagira icyo bakora bakabafasha nabo bakahabwa umuriro ngo bakiteza imbere nk'abandi baturage bo mu bice bitandukanye byahawe umuriro. Turasaba umuriro natwe tubone iterambere nk'iry'abandi amwe mutuvuganire baduha umuriro kuko biratugoye n'abana nijoro nibabasha gukora umukoro babahaye mu ishuri ni ikibazo dufite mudukorera ubuvugizi bwe inzego zikwiye gutanga umuriro natwe zakajije tugezaho tugatera imbere nk'abandi tugacanirwa umuntu akajya ajya habona. Kuri iki kibazo twifuje no kuvugana n'ubuyobozi bw'akarere ka Gatsibo gusa ntibyadukundiye ariko ubwo duherutse kuvugana n'umuyobozi w'aka karere wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Sekanyange Jari Wunari yari yadutangarije ko mu karere ka Gatsibo gahunda yo gutanga umuriro mu bice bitandukanye bayifite ariko ngo ikaba igenda ikurikizwa bitewe n'ubushobozi buhari. Icyo tubwira ni uko gahunda irihari yo gutanga umuriro ahantu henshi hashoboka ariko ntabwo ubushobozi bukunda ngo tubikorere kugira nk'uko n'abaturage bacu baba babyifuza cyangwa natwe kuko ibyo tuba tubyifuza bitewe n'ingengo y'imari nyine ibihari ntabwo bikunda kose tuhagera ariko icyo nabizeza ni uko dufite muri gahunda kandi mu gihe kidatinze nuko bazabona umuriro bagezeho kuko muri gahunda dufite mu karere kacu ka Gatsibo nuko ahari monofazi turimo tugenda duhinduramo trifazi. Aka kagari ni nako gaherereyemo ikigo cy'amashuri cya Groupe Scolaire Remera ya kabiri ariko iki kigo nacyo kikaba nta muriro gifite bamwe mu babyeyi baharerera bakavuga ko nabyo ari imbogamizi bitewe n'uko ngo abana babo bishobora kubadindiza mu iterambere nyamara ngo bitari bikwiye bitewe n'uko ngo uyu muriro n'ubundi unyura kuri iki kigo. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV mu karere ka Gatsibo. Hari inzoga z'inkorano zaturukaga hakurya cyane mu gihugu cy'u Burundi zikajabuka ino hano mu Rwanda
batase nk'abatasi tumenye aho hantu byo bintu bica n'icyambu binyuramo urunurubyiruko rwo mu kagari ka Rutobwe mu murenge wa Cyahinda ho mu karere ka Nyaruguru aho rusobanura ko rugira uruhare runini mu gukumira ibiyobyabwenge na magendo byinjira mu gihugu by'umwihariko aha muri aka kagari ka Rutobwe batuye ukoze izo shingano zacu uranaturanye n'umupaka hari ukuntu i Burundi hava ibintu bitemewe biza mu Rwanda bakazana n'ibindi bintu ku ruhande ugasanga mu Rwanda nago byemewe twe twabonaga ko rimwe na rimwe hari gihe abo bavuga ni Burundi bakaza bakadutwara n'inka zikajya gushorerwa i Burundi twe twaratase tumenya kwinjiza magendo nyine bazanaga ibintu bitemewe bya magendo twebwe twaratase nk'abatasi tumenya aho hantu byo bintu bica n'icyambu binyuramo twebwe dutanga nk'amakuru ku kagari twifashisha n'ubuyobozi bw'akagari budufasha gucunga icyo cyambu natwe tubigizemo uruhare nk'abatasi twe twamaze kubona ko twiyegeranije uko hari ibibazo bimwe na bimwe byajyaga bivuka ukumva nk'urubyiruko nk'abantu bashoreye nk'inka ari urubyiruko bayifashije kuyihereza Abarundi twebwe twaregeranyije nk'urubyiruko tureba bya bibazo nyine bigiye bibangamiye abaturage byose turiyegeranya turavuga ngo tubaye maso tukarinda umupaka wacu byose byagabanuka kuri ubu ngubu nago bikibangamye cyane gose ubona ko hari impinduka zabayeho nziza ngo ngo uburyo tubitatamo wenda tuvuge nk'umurundi ashobora kujabuka akaca ku mupaka utemewe hano hepfo hari icyambu cyambukikana baca mu mazi ubu ngubu tumukumira atarageramo mu gihugu yaba yamaze kugera mu gihugu turamuzana tukamushyikiriza ubuyobozi hanyuma ubuyobozi nabo bafite ubundi buryo izindi shingano zabo n'inzira babinyuzamo kugira ngo wa muntu abashe gukurikiranwa asubizwe no mu gihugu yaciyemo mu buryo noneho bwemewe n'amategeko ngo mbere yuko tujyaho hari ibibazo z'amagendo zambuka gukoza ishakiye ndetse umwana ahura yikoreye iyo fraude ntibiwagira icyo wamubwira hari inzoga z'inkorano zaturukaga hakurya cyane mu gihugu cy'u Burundi zikajabuka ino hano mu Rwanda ariko twamaze kujyaho ariko tumaze kujyaho nabo abantu bazikoraga nabo baravuze ati eh hagiyeho urwego rw'abatasi hagiyeho urubyiruko rw'abatasi kandi abo bantu natwe baratureba nabo bageze impungenge na wa muntu wazaga yidoga ca mu nzira uko yiboneye agira ikibazo mbere rero ibyo bibazo byari bihari fraude zambuka guko zishakiye twe turagenda duhagarara ku cyambu na nijoro twarakoraga nturebe ngo turabakobwa turabagore turi oya twaragendaga nijoro tangira kubyamba ibyo byose twarabirwanije uko byari bikwiriye ibibazo byagaragaraga kubera ko twari tumaze guhura no kuba umipaka idafunguye twabonaga icyakinjira cyose giturutse hakurya kitatugiraho amahoro niyo mpamvu natwe twahagurukiye kubirwanya turwanya izo magendo bakomeza basaba ko bafashwa kwiteza imbere nabo bakagira imishinga iciriritse mu rwego rwo kwigira cyifuzo dufite kugira ngo itsinda ryacu ribe rya komeza kugira imbaraga nuko nk'ubuyobozi hari gahunda nshya iriho yashyiriweho abanyarwanda n'abanyarwandakazi twifuza ko nk'ikigega BDF cyadufasha kigajya kiduha inguzanyo ku giciro kiri hasi nk'uko twumva n'ahandi utundi turere bigenda bikorwa turahari nk'urubyiruko dushoboye gukora mu twarafunguye kandi zineza ko iyo nkunga bwo bufasha babudukoreye bakabuduha twabasha kuva ku cyiciro kimwe tukajya ku kindi icyifuzo tubonye nk'abantu bakomeza kudutera inkunga bakadushyigikira mbega muri make bakadushyigikira bakakomeza bakumva ko duhari natwe bakadushyigikira itsinda ryacu ryakomeza imbogamizi ubona ko zigenda zivamo kubera kwiyegeranya no guhugurwa ikintu rufasha igihugu twebwe iyo batwembaje nko ku kagari habaye nk'akabazo nk'icyo turi bubafashe turahaseruka nk'ibatase tukabafasha ku murongo wa telefone Nkurunziza Emmanuel ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Rutobwe aho uru rubyiruko rubarizwa avuga ko hari imwe mu mishinga yatangiye gukorwa n'uru rubyiruko ku nkunga rwagenewe n'akarere muzi ko bariya bana ni igisubizo cyubafite ngo ndi kuvuga akagari ibyo bari babyifuje mbere ni cyari cyifuzo bari batangiye bari bifuje nyine ko bazajya bagurizwa nka BDF kabitaho nk'urubyiruko bakareba ikintu bakora kizakibahuza akarere kaje kureba ibikorwa byabo basanga biravuga kandi ni amahirwe n'abakarere gafite kuko bafite urubyiruko rugera muri 200 rwibumbiye hamwe rukora bimwe ruvuga bimwe banafasha iterambere ry'aho batuye ubwo ni mu Rutobwe ariko baranambuka bakajya no mu tundi tugari
baduha rero baduha inkunga badushakiye inkunga twubaka twubakira ikiraro cy'inkoko nako rero nago bashobora kuzita kandi zikababumba n'ikintu mu gituma nabo nanone bahura ariko nanone bifuza kwagura ibikorwa kuko bafite imitwe myinshi itandukanye kandi yifuza kuzamuka bakaba bagakirigita ifaranga nk'uko bivugwa. Akomeza avuga ko kubera uruhare urubyiruko rufitiye aka karere muri rusange ko hari izindi nkunga zigenda ziboneka aho urubyiruko rwibumbe mu matsinda ruhabwa amafaranga ava kuri miliyoni 2 kugeza kuri 6. Jean-Pierre Kamanzi, BTN TV, Munara Majefu.